man bro. Muri no minsi byarakaze. Sha nibyo man. You think say they wise? Reba man mu ejo bundi. Urabona gushuture boro. Ibi ngaru kubera we man. Ariko naga ari nge kibazo. Ikibazo niwe wabiteye man. Ni gute dushitura boro ukiruka uca ku bapolisi? Betera. Man nabona gazirambunda za polisi nazo zadufasha. Ariko ubwo nizidufasha kujya muri gereza nyine. Gusa ntabwo uri kubyumva. Shamani ibyo tubive mu masha nyine mani nzariranyishe ahubwo nahano uyu munsi turabona icyo kurya se. Icyo kibazo turagihuje man. Ahubwo dukora iki nyine? Igikuri cyose ugira si ukugenda ahubwo man. Ariko kababa ndizerwa. Urabona umuntu anyizera mfata mvane ku muhanda cyo mu rupangu nkuru nkuru. Ariko plan naje mfite. Gahunda yanjye ndayizi. Umva nshaka gucucura nta kiba nzagusigira. God have mercy upon us. Rwose uyu mubosi waha ngaha nanjye ariko icyo navuye mu cyaro nta kintu ariko nizi ndabo mu cyaro ntaziri. Ariko bro ko mbona ba waryamiriye uyobe kuri ujye ku kazi. Bro ubu ni sangara uyobe kuri ujye ku kazi. Abwo byihariye agatama kanyishe n'amakambereye ko rwose. Nese urajya mu kazi sangaye ko. Aje gudusanga. Ndirera kwisanga igerageza. Umva hakepe. Akora sister. Yakugisha business zanjye. Mugihe nzaba naraniwe uje ugira mu kazi. It's okay. Ntacyo bitwaye. Nawe iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariya wese. God have mercy upon us. Umva shaka. Ariko ni gute bibaza. Inka ni gute wayibanguriza ku nkoko igafata. Iyo nka bwo yafata yo matabayaho. Kadogo. Karame. Akira hano. Umva shaka. Kunyana guzaho. Umva Kadogo. Ntunganyiriza imyenda usohore na moto. Ndaje njye mu kazi. Gira vuba vuba. Nta kibazo. Ariko akira n'ingofero ihanaguje. Ariko burangiye nandi kwibaza. Nyine nge hari ikintu kimwe njya nibaza. Umubyeyi baravuga ngo umubyeyi ari kwa muganga aratwite. Umuntu arabyara atagize. Ikigoryi ubundi cyarasaze uba muzima cyangwa. Icyo ngubwiye ntunganyiriza nge narabivuze. Uyu muposi Ariko bro nibagiwe wanije nka 5. Wazise. Uko kumurwa buze mbi. 5 byose. Bro uzi ko no kugera ku muhanda bisaba ko kandi abakobwa bizi cyane byinshi. Okay. Noneho rero genda rero harakumeza arantu kandi masize ukuro 5 na kibazo ngo ibindi naye. So mezi. Ota nangwa. Shana ubundi wani ibyaye byose n'inzu zikisi uri kunyereka iki? Reba kwana. Kasongo yeye. Hariya sha. ese ngo wambwiye ngo uyu mubosi waha nawe meze nk'ujagaraye mukunda. Ko nabonye gicyaye ku bwenge nacyo. Ariko nanjye system nuko kuma nkigira ikigori. Kadogo. Ubu wambwira ngo wafata inka ukayijyana ku ntama iyo nkigafata. Ubu umuntu
n'inzara ni yose. niko sha. Ikibazo si cyo navugaga. Ikibazo nari kuvuga wa muntu zo kwa Tantine. Nawe yarari kuvuga ngo yarwaye. Ni gute umuntu arwara akihururiza? Genda bitekereza. Fata ikintu tugende nkwahire ibyo guteka ubonye muri stock ibintu byashize. Uri kwigwa mu vugu. Ngewe nyine ni ubundi uri muzima. Ngewe nibyo navugaga, nkavuga ntise umuntu uko yaba ari muzima. Bose ku mugoroba nawe urabizi. Ntawe iwacu nta muntu wigeze yiyahure. Iwanyu bariyahuye. God have mercy upon us. Why are you running? Why are you running? Uyu muntu ibi bintu byose azika. Nanya bitaka ko ryukaga ko umuntu ubu nta kintu kaba kanakoze. Things say they wise. You are a mumu man. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Genyoni yari dunze iri mu giti ibwira mukamana ndaguhinzoga ariko ntabyari ndabikura kara kagoryo ukabyutse ubu wambwira ngo uru ni urugo nabigezemo ariko ndabona inzira izananye none se wenda hari icyo mvuga da ese kaba nyumva hari ibyo ko mwari mwagiye guhaha igihe nabategereje mwari muri njye hari n'ibyo navuga none se kuje ubusa kandi nacanye imbabura nka buri kintu nshyiraho urateka hari n'ibyo ngiye mbavuga gute ubu bagiye kumpa moto yewe ibyo nshaka ni ibyo guteka biri he yewe ibyo nakubashe ni ibyo ubwo rero ndabona nasi ibyo urimo kampamagare dadi mu basi mba nakomeje nkibaza inkwavu ni gute wazororana n'inkoko izo nkoko se zabaza God have mercy upon us. Izo nkoko se zabaza mwiriwe iwacu byakaze uri gukinga batatu bari bantumye bose yarantumye ngo nimba ari nka kibiri kintuza ngo mwamutiza ariko ndabona bihari ngo mwamutiza ibyo guteka bagiye guhaha barabizana ku mugoroba nyine nuko yaravuze umuntu ataza kwicwa neza ariko boss we yarasaze hari umuntu ugitanga ibyo kurya oya ariko erika muri abavandimwe urabona akantu kakuriho oya urabona muri abavandimwe kandi buriya boss wanje na boss ntuza na bro wawe baravuze ngo baraziranye cyane ahubwo nshakira akantu nkiriremo wapi
uzi ibintu byabaye urabona kwa pasa Gakoni ngo baje kudusaba ibyo kurya Gakoni niwe wiyiziye cyangwa yohereje umugore abo se sitawaza giruka gukina comedy hano mu uyu mukozi niwe waje gutwara ibyo hangaha mu rugo ariko bro nakubeshye wa mukozi wabo niwe bohereje bajya ngo ni igisazi niwe bohereje ngo aje kureba ibyo kurya ubwo se yiciragura mu maso umukozi wabo yego Obali nangaye. Shaka kamubwiza ukuri. Muri no minsi nibarisha nibariki. Ariko mwana uzikira ibintu nari nabirose. N'amafaranga. Wisokize ku kindi ni kibikapu nk'ibi ndabibonaga mu mafilime. Harimo amadolari. Bayakwiye ku mama. Turakize rero. Yo, yes man. Yo. Tubyine ansira we. God have mercy upon us. Mama niko utavuga ngo yambyaye mu kwa munani nasanga imyaka ngasanga si umunani mfite kandi bakubyare ntago bindeba ntago abana bari bwicwe n'inzara bave ku ishuri batariye ngo wagiye kugira ibyo kurya wazanye biri baba we baravuze ngo iyo ubona abana barafata ishuri nibarye ubundi tekereza gute oya banze usobanurire ariko ubundi ibintu dadarabizi reka mbanze muhamagare umaze usobanure neza ahantu ibyo kurya babishyize God have mercy upon us. Ariko ngiye nkibaza ko umuntu agukoresha imyaka 5 ariko ubundi wumva ubuzima itumara kugera ibyo uvuga byose ko nta kizima mba numvamo ahubwo wowe urabizi tuzagendera ku magare ibintu byifashisha duteke abana baze babona ibyo kurya ngwino ufashe guteka dore imbabura yafashwe abana baze babona ibyo kurya hello guys ni umuhungu wanyu boyfriend Patrick nk'ibisanzwe aka kanya rero ndabasaba gukora subscribe kuri YouTube channel Happy Family Rwanda mukabona ibyiza tugiye kujya tuba nibyo kabisa n'abastari batandukanye like boyfriend mwamubonye na Pro Foundation mwamubonye n'abandi benshi tuzabatumira bazagenda bazanunga cyo usabwa gukora subscribe uri kundeba ciao yes